Turagushimye, tuguhaye icyubahiro Kristo, izina ryawe nirihimbazwe Mwami. Tugushimiye neza n'urukundo rwawe Papa, twabonye kugira neza kwawe nyaguhora ku ngoma, wabanye natwe, waraturinze, waraturengeye. Oh haleluya, haleluya. Mwami nushimwe, Mwami nuhimbazwe. Oh Yesu we, nawe uhanye nawe Mwami, turagushimira aka kanya keza waduhaye ko kuba imbere y'amaso yawe. Twamenye neza ko nawe wakwiringiye n'umuzakorwa n'isoni. Ukuri nuhabwe icyubahiro, twemerera ubane natwe muri uyu mwanya wose tugiye kumara imbere y'amaso yawe. Natwe utangirane natwe kandi uze gusuzanya natwe. Ugiye kutuyobora n'aba ari we Mwami, uri butwigishe n'aba ari we Mwami. Imbabazi zawe reka zibane natwe Kristo, gukora kwawe reka kubane natwe Kristo, imbaraga zawe nizibane natwe Kristo. Ijambo ryera tubwira ngaho babiri cyangwa batatu bazicara bateranye, nguzurure ukube hagati yabo. Mwami Imana, tuzi kuri hagati yacu Kristo, ni wowe twiringiye. Waravuze ngo nitugutabaza uzadutabara, utwereke ibikomeye bije cyane tutamenya. Natwe turagutabaje Mana, reka tukugireho umugisha Papa. Turi hano nk'amakupule abiri, twemerere utugirire neza Kristo. Tuzanye ingo zacu imbere y'amaso yawe, tuzanye urubyaro rwacu imbere y'amaso yawe, tuzanye abakozi bacu imbere y'amaso yawe. Reka utugirire neza, niwe buhungiro Mwami. Twamenye neza ko muri iyi si nta bundi buhungiro, ubuhungiro buboneka muri Kristo Yesu Mwami. Ntabwo twahungira ku bakomeye, nta buhungiro bubaba. Ntabwo twahungira mu bami, nta buhungiro bubayo. Ntabwo twahungira mu banyacyubahiro n'abakomeye n'abayobozi, nta buhungiro bubayo. Ubuhungiro buzima bwuzuye buba muri Kristo Yesu. Ubuhungiro buzima bwuzuye buba muri nyaguhora ku ngoma. Nutugiriye neza rero bane natwe, turagushimiye Mwami. Izina ryawe nirishyirwe hejuru, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Uduhe umunsi mwiza, uduhe ikirere cyiza Mwami, utwumve gusenga kwacu igitambo kizima cyejejwe imbere y'amaso yawe. Urakoze Mwami kutugiriye neza, urakoze kugiye kubana natwe. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro mu izina rya Kristo Yesu, amen. Yesu ashimwe. Amen. Mbere yuko tujya mu ijambo ry'Imana, reka keke. Mana, mu izina rya Yesu, tuje imbere yawe, tuje imbere y'amaso yawe, duciye bugufi cyane mu mitima yacu. Data mwiza, tuje imbere yawe turi abantu batandukanye, dufite imitima tuzanye imbere yawe, turakwinginze kugira ngo uyeze uyitunganye. Data mwiza, tugiye kumva ijambo ryawe, turakwinginze kugira ngo ntirice mu gutwi ngo rihingukire mu kundi, ahubwo ribe iryo kuduhindura, kutwubaka ndetse no kutugira ibyaremwe bishya. Data mwiza rero, muri aka kanya tuje imbere yawe, hari ibyo twifuza, hari ibyo dusaba, hari ibyo dusengera, hari ibyo dukeneye. Turakwinginze kugira ngo twumve kandi umanuke uzibe hagati yacu. Twirukanye imbaraga z'umwijima mu izina rya Yesu Kristo, twirukanye gukora kw'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo. Turahamagara imbaraga zawe, Mwuka Wera wawe aze atura aha hantu, aze aba muri twebwe, kandi ijambo ryawe ribe iryo guhindura imitima yacu. Data mwiza, tunanije imbaraga zose zitavuga Imana ku buzima bwacu. Dusengeye umukozi w'Imana ugiye kuvuga ijambo, umukoreho, ntaba ari we ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Dusabe twizeye mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amen. Haleluya. Ntabwo ndi bujye kure, tugiye kwiga ibintu kenshi duhora twumva. Murabizi yuko umukristo nyuma yuko akijijwe atangira urugendo, ariko mu rugendo ikintu cya mbere cy'ingenzi ni ukwihana no gusaba imbabazi, ni ukwatura kugira ngo abashe kubona ubusabane n'Imana cyane. Munyemerere dusome mu gitabo cya Yakobo ibice 5 umurongo waho wa 16, haravuga ngo mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Haleluya. Mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi. Haleluya. Ahangaha nk'umuryango, kugira ngo tubashe gusabira umuryango, kugira ngo tubashe gusabira imiryango yacu, kugira ngo tubashe gutindana n'Imana, kugira ngo tubashe kugira aho tuva tugira naho tugera, tugomba kubanza kuba mu mwanya mwiza wo kwihana no kwatura. Yesu ashimwe cyane. Amen. Rero reka twinjire muri uyu mwanya, ni umwanya udasanzwe. Munyemerere twese duce bugufi, buri wese aho yumva yaba yarakoshereje Imana, aho yumva yaba yaratandukiriye, yongere yisubiremo, yongere yisubiremo, asaba imbabazi, asaba imbabazi. Kandi muri wa muco wacu mwiza, iyo umuntu avuze ikosa yakoze, natwe turavuga ngo Imana ikubabarire. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Imana imbabarire kubeshya, Imana ikubabarire, Imana imbabarire uburyarya, Imana ikubabarire, Imana imbabarire n'ahandi hantu hose, Imana imbabarire kwifatanya n'abatizera, Imana imbabarire n'ahandi hose yaba imbonaho umugayo, Imana ikubabarire amaraso Yesu akoza gutunganya, nanjye Imana imbabarire agasuzuguro, Imana imbabarire amagambo mabi, Imana imbabarire kureba umuntu nkacumura, Imana imbabarire gutekereza nabi, Imana imbabarire kwifatanya n'abatizera, Imana imbabarire kubeshya kuri telefone, kandi Imana ikomeze kumbabarira n'ahandi hose ntayitunganye. Imana imbabarire kubeshya, Imana imbabarire kudatanga icyacumi, Imana imbabarire kwizera guke, Imana imbabarire kwirwanirira, kwicira inzira, Imana imbabarire kudasenga, Imana imbabarire kugendana n'abatizera, Imana imbabarire n'ahandi hose ndi umugayo. Imana ikubabarire amaraso Yesu akoza gutunganya. Nanjye ni ukuri, Imana imbabarire umujinya, Imana imbabarire gutontomera abana, Imana imbabarire kwifuza, Imana imbabarire icyaha cy'ubujura, cyo kurya icyaha cumi ndetse n'amaturo, Imana imbabarire kudatanga imbabazi, Imana imbabarire kugira inzika, Imana imbabarire ubwambuzi, gukoresha abantu simbahembe, Imana imbabarire kudafasha abakene, Imana imbabarire icyaha cy'ubusambanyi, Imana ikubabarire. Imana imbabarire mu izina rya Yesu. Pare ndekura, ndekura rwose, mbabarira, ndekura, pare ndekura rwose, pare ndekura, ndekura ngiye nkwereka ikintu nkwereka, nta soni. Ngo Imana ikubabarire iki Ruga? Ngo Imana ikubabarire iki? Imana ikubabarire iki? Icyaha cy'ubusambanyi. Ruga wasambanye nande? Ruga wasambanye nande? Ruga wasambanye nande? Ruga mbwira ninde wasambanye, mbwira. Pare ndekura, ndekura ngiye gukubitira n'umugabo. Pare ndekura wimva. Kike waretse sha, kike waretse. Urambwira umuntu mwasamba, uramubwira, ntabwo uramubwira, uramubwira. Genda hariya kwanza. Jya aho ngaho. Bigenze bite? Umva mpore ndekura, ngiye mu ndekura mwifata. Nasobanura umuntu basambanye, wasambanye nanjye. Wasambanye nanjye. Wasambanye nanjye. Mpore ndekura ibi bintu ntabwo nabyemera. Ndekura, ndekura, nimundeke, nimundeke. Arangiza iki? Ni ikihe kindi yasigaje inyuma? Yabandi avuga ubujura, avuga ibiki byose, none ngo waranasambanye. Wandaya we. Ntacyo uvuga, ntacyo uvuga. Uravuga iki se? Uravuga iki? Turi gukora ibyaha mu bindi. Turi gusenga. Uyu singuyu wakomeza gusengana nawe. Ibyo ni ibiki? Pare mundeke. Ruga uravuga umuntu mwasambanye. Pare navuga uwo muntu basambanye. Ruga wasambanye nande? Koko ko twavuze ngo dusenge, ko twavuze kwatura, ubu tujye kuvuga naho twagiye gukorera ibyaha. Urebe ukuntu Ruga navuga umuntu basambanye bitari ibyo. Ruga reka nkubwe ntago biri bukuze. Ntago biri bukuze. Sheri wajya utega amatwi uzi kuri imbere y'Imana. Ibuze ko muze kwihana umujinya ukabutangira kujya n'amanga. Mpfa kurakara rata ubundi si ubwo nkubise ntiwanje no kunyumva. Njyewe icyo nshaka ni ukubohoka, mba ngomba kwakira. Uravuga uwo muntu mwasambanye sino utaramuvuga Ruga ni nyine yewe we Ruga uravuga umuntu mwasambanye Ruga wasambanye nande muvuge nta soni. Kuki runo rugo ruhoramo intonganya? Navuge pare nta kindi kintu ngende kumusaba. Navuga uwo muntu ninde basambanye nabisobanura. Namusobanura muvuge cyangwa se nge Ruga ndakubwiye ihangane basi ihangane. Cyangwa nuko mvuga ngiye ko natuye icyaha umuntu azajya yatuye icyaha. Ubu se nimba nakoze inshuro 10 mvuye ngo nasambanye no mu Gatsata, mvuye ngo nasambanye no Kimironko, byose icyaha si kimwe cyangwa ni icyagarutse nyuma imbere yuko mubana nabyo byose. None rero uri kunankubita ngiye umva nakuntu byanagenze. Rata nyine urumva ngiye navuye ku kazi uyu nta nubwo yarahari. Ndaza nza mu rugo kugira ngo icyo cyaha kinabeho. Njye mba nshaka kubohoka mu mukristo mwiza wejejwe nzibonera ijuru, nta kindi kintu ushaka. Njye ndashaka umugore wasanze aha ngaha se nyine umva ukuntu ibintu byagenze ntabwo yarahari. Njyewe ndaza mvuye ku kazi, ndaza ngeze mu rugo mbika mashine mu nzu nkuramo imyenda njya muri dushe ndakaraba, nta n'umuntu wari muri iyo nzu uretse umwana w'umukobwa n'umukozi. Noneho Ruga mbwira wasambanye n'umukozi. Ruga wasambanye n'umukozi. Noneho ugeze ndekura. Minyo ndekura. Minyo. Vayo hano. Vayo hano. Hariya. Icara neza bagire ngo. Icara neza se. Nihangana iki? Wakoze iki? Icyo wakoze ntacyo uzi. Ntabwo ukizi. Ndimo ndakubaza ujye kuza gusaba akazi aha ngaha. Hari izindi nshingano naguhaye. Uretse koza ibyombo, kumesa, kwita ku mwana no gukoropa no gukora amasuku. Hari akandi kazi njye nize nkushinga. Hari ikindi kintu nakubwiye kwitaho. Hanyuma ibindi ubyitaho nkande. Ninde waguhaye ubwo burenganzira? Mbwira umuntu waguhaye ubwo burenganzira. Ibyo vuga cyane uzi kuvuga sha. Vuga cyane. Urivugisha gushyize ntabwo uzi kuvuga. Ibindi uri kumbwira ntabwo mbizi. Ibyo udasobanukirwa ni ibiki? Ibyo wihaye ntabyo uzi. Ibyo wirirwa amahanga ntabyo uzi. Nta soni. Nihangana cyumva mbabarira mada agaha kuri kari kundi karahandurika. Ndakubaza we wa mukobwa we. Hari akandi kazi naguhaye? Hari akandi kazi naguhaye? None ninde wakubwiye gusambana n'umugabo wanjye? Urifata ugasambana n'umugabo wanjye nta n'isoni. Nta soni wagakobwa. Keke aho wahereye keke birahagije. Reka tubanze kwanza twumve umugabo wawe. Wowe umva. Keke naze. Ihangane. Ruga uransuzuguye, uransuzuguje, uranyandagaje isiranyose abantu bose barambonye. Urifata ukajya gusambana n'umukozi. Ukaryamana n'umukozi. Mwizumva mvuga ngo njye naryamanye n'umukozi. Ukaryamana n'umukozi, umuntu w'umugabo w'igikwerere nkawe, uri kubeshya umukozi w'Imana. Twaryamaniye. Iyo ugera guseta n'umukobwa kuki? Umwana wo mu rugo, umuntu udatinya inzu yawe mu rugo. Nkavuga. Okay, basi reka tubanze reka nkubwiye Mare. Ariko uko turi imbere y'Imana. Imana iri kureba uri gutongana, uri gutongana. Ufashe umwana. Urumva umwana ahangaha wirirwa ari mu kazi niki wowe uragiye nta nubwo wubashye n'urugo, nta nubwo wubashye n'abantu bo mu rugo munzi. Watsinze kamere, waretse kamere mbi basugasira abandi ukamumwana nkavuga. Ubu se nihaza murumuna wanjye, nihaza bene wacu. Niba utangiye kwadukira utu twana umwana yaje kwishakira ubuzima none utangiye gusambanya abandi. Utangiye gusambanya umwana w'abandi. We wari uhari. Numutera inda. Wari uhari. Mwamuretse gatoya. Clementine nyumva neza, sibyo? Reka twumve umugabo wawe, sibyo? Abanza tubwire ibyo ari byo. Namara kutubwira ibyo ari byo, noneho tumenye n'uburyo tubafasha gukemura ikibazo. Ariko se urabutemeye ko tuvuga, urabutemeye yuko avuga, biragenda gute? Ihangane. Ahubwo si umwanya wanjye wo kuvuga, uragira umwuka utashize. Umuntu yaguhondagura nk'ingoma yo mu rusengero. Ruga, tubwire byagenze bite? Ngiye ukuntu icyaha cyabaye nibyo ndi kubabwira. Navuye ku kazi pe, ndaza nkuramo igikapu, dore ndi hano Na Yesu arandeba na Mwuka Wera arandeba, simbeshye. Urumva? Maze gukuramo igikapu ndagenda njyara muri dushe ndakaraba. Hanyuma uryamana n'umukozi. Urumva? Kuko twaryamana n'abandi uramubikira. Bagenda uryamana n'umwana w'abandi. Kuki abantu bavuga batarumva abandi? Kuki abantu baca imanza batarumva? Ubu niba twite, niba twite. Urumva? Njyewe mvuyeyo. Urumva? Ndaza. Maze gufata amazi nyine maze gukaraba. Uriya mwana arangaburira. Njya mu cyumba cyanjye njyenyine. Ubundi uyu mugore yari hano mu rugo ntitujya turyama tudasenze. Hanyuma ujya mu cyumba cyanjye wenyine agusangayo. Mare ibintu ibi bintu mwese tukabireka, mwaretse tukabyihorera. Ibi bintu yinjira mu cyumba cyanjye mwaretse tukabyihorera. Ntabwo njye naryamanye n'umukozi, ndashaka kukubwira icyaha nakoze. Urumva? Ngeze mu cyumba ndakinga ndaryama. Urumva? Kubera ko atari ntabwo nigeze ndyama rwose pe, mbandi ntabwo nabanje gusenga mbere yo kuryama. Ngiyewe ndaryama, ndarota, ndasinzira. Mu nzozi ndota mbona asambana n'umuntu sinamenye n'uwo ari we. Kandi twe ku rusengero batubwiye ngo iyo umuntu arose ngo asambana ngo n'ubundi wakoze icyo cyaha. Narabyutse ndababara ndarira ndavuga Mana yanjye sinigeze ngambira guca umugore wanjye, none kuko ndose ngewe ndi gusambana ngewe. Ndabyuka ndavuga Mana uyu mudayimoni ashye ibintu bizongere kumbaho. Ariko najya nsenga nkibuka ko ibyo bintu byambayeho mu nzozi. Niyo mpamvu ngewe natuye icyaha cy'ubusambanyi. Uyu mwana w'umukobwa sinzi n'agatsitsino ke, sinzi nimba agira n'umurundi kukiri, sinzi n'amaguru ye. Ubundi se duhurira he byaba byagenze bite? Nta muntu wanze naryamanye nawe. Uyu mwana ntabwo naryamanye nawe. Akabigasiga nk'akeza koko se. Ibintu nakoze ndi umusore tutarabana imyaka twamaranye, ubu nibwo ngiye kujya noneho gusambana. Ubonye ukuntu umukubise. None kumbizarinze. Ca bugufi tugusengera. Ca bugufi pe. Usabira mwana w'abandi imbabazi. Kandi usabira mwana imbabazi. Kuko umujinya nk'uwo w'umuranduranzuzi uzica abantu. Niko urabona kwihana umujinya ugatumuzana kuriya neza neza. Nyine ni mu muhamagare nyine. Uramwihamagarira wowe ku mukuru muzana mukurongera umusore nababarirwa. Okay, ubwo umugore na pomade ariko musige mu nkanze umugongo wabuturikije. Nuse ni kuri kukimuca imanza mutarabanza kumva umuntu. Ntancira urubanza rwo gusambana ni wari uhari. Uri kubinyemeza wagira ngo wari uhari. Ubuse ko ari njye ubivuze noneho ari nkundi muntu ubwe ngo yambonye. Mumbwire ko ntarara muri uru. Ubuse aka gakiza karagana hehe ko? Kagakiza koko. Ruga wambabariye ko musabye imbabazi. Oya nawe arakumva ko mubabariye n'ibintu bishobora kubaho. Ruga ugomba kumva umugore wawe. Ikibimutera n'urukundo agukunda, sibyo? None urukundo nkunda ko rurimo kumugari rwo ruzatuma nica. Ngamba baraguhubuka bwa mbere bibaye. Banze ni n'abasaba Imana imbabazi. Imana imbabarire icyaha cyo guhubuka n'umujinya. Na kamere mbi. Na kamere. Umamagare na minyoni nyine ubwo mu munsi abiri imbabazi. Oya mumureke we uze kubikemurira hari. Muze kubikemurira hari inyuma. Jewe ndakubabariye. Imana ikubabarire. Amen. Murakoze.